ko nakwishije nzi ko uvuga ururimi nk'urw'iwacu hari hakurya ya Mwogo. hakurya hehe ya Mwogo. turutse Mwogo mbona turi kubara amabati iwanyu Mwogo mubara amabati mbona ugenda ureba hejuru Ni umujyi, ni ahantu heza. Numvaga ko batavuga ikinyarwanda n'icy'iwacu, bavuga uruntu rwa ruzungu nyine rutari nk'iwacu. Nyine nari nje kwaka akazi. uje kwaka akazi Yego. witwa nde nkarya ngo ukomoka mu Mwogo Nitwa Karinganire. ngaho se Karinganire ukaba ugeze mu mujyi rero ngo wari uzi ko tutavuga iki Nari nzi ko mutavuga ikinyarwanda nyine bavuga biriya birimi bya ruzungu i Kigali nyine ariko bavuga. gusa niyo mpamvu tubishijemo uravuze mwiriwe ndikiriza turamo inshuro ya kabiri urasa murasakuza iwanyu nuko muvuga Twebwe iwacu tuvuga nyine kugira ngo twumve. Numvaga ko utari kunyumva nyine uvuga ibirimi nk'ibyo mu bazungu. none iyo wumva mvuze uruzungu wari kwirukana Nari guhita ngata nkasubirayo, ubwo naba nari kuba nibeshye. ndakubona ni ibikapu nkubona n'akantu ntazi ubwoko bwako uje gusaba iki Nari nje kwaka akazi. se washobora gukora iki nta washobora kubwira iki akazi washobora rero muri uyu mujyi wa Kigali Mbere na mbere nzi kurya, biki nkajya no guhaha. nagenze nabona nabishobora no uzi gukora kurya nakura. waguye imyenda wayifura Nayifura ku buryo bahita unayijyana ku isoko bakayigura biruka. icya mbere ngo akazi ka mbere uzi kurya uzi gufura uzi guhaha none se ninde utazi guhaha ubu njyewe ubwanjye ntabwo nakwifata nkajya guhaha cyangwa kurya njye ntabyo nzi Wajyayo nabyo urabizi, ariko nyine nshobora kuba mba naba nkurusha. undusha kurya se ubu nkazakugaburira iki rero niba nkurusha kurya niba undusha kurya Mu gihe si ibintu ntibiboneka, hari ubwo nko mu cyaro iwacu. Mwogo hatari ngo hakurya ngo iwanyu ni hakurya y'iki Mwogo ko muhinga impombogoro n'ibijumba se ukeka ko mu mujyi ko duhinga ibintu byo kuvuga ngo akazi ka mbere uzi ngo ni ukurya Mu mujyi njya numva ko barya bagasigaza bakanabimenya. hano rero mfite abana barenga 40 washobora kubitaho Abana nabishobora, buri wese najya mwarura n'ikibushi. ariko noneho narumiwe buri wese wamwarura ikirushi Ariko nyine ibyasigara mu isafuriya ninjye wabirya. ariko kuki papa kera ko katari hano ngo yiyumvire noneho umuntu ugiye kwakira abana ukabarura ikirusha ibisigaye ukabyirira ko numva nta kazi ndi buguhe umuntu ushoboye kurya natwe ubwacu dushoboye kurya ako niko kazi ka mbere ngo imyenda ngo ubwayo ngo wayifura ukanayirya ngo ukanayigurisha ukanagira iki wayibyinira umumenyero hari n'ibyo baranye ngo gucunagura mukina imyenda reka Ariko turayifura tukayikesha buriya ntugire ngo turayifura tukayikesha. Iyo twabuze bimwe byo mu mujyi njya numva dushyiraho n'amacandwe tukavuguta. amacandwe se n'iki n'afide ni za ntuza izi zikuramo ibizinga n'iki dushyiraho tukavuguta hakaza urufu. naho nibyo mbonye uyu munsi icya mbere ni ukurya icya kabiri ni ugufura wakoresheje amacandwe icya gatatu ni iki mu tuzumba ushoboye kugira ngo wakaze kuba mu mujyi hano kugira ngo ubone akazi uve hakurya y'intuzo ngo winjira mu nzu ntazi ikintu uzi gukora no gukoropa no koza ibyombo. Akenshi iyo maze kurya isahani naririyeho mpita nyoza, hari ukuntu tujya twoza isahani n'ururimi. ariko none hariya ngo witwa Karinganire koko mana yanjye isahani n'ururimi tukayikomba nyine igahita isa neza. ubu se isahani yanjye urinze ubu wayitobora ngo mwogesha isahani n'ururimi ariko n'ubundi uje nari ndimo gutekereza ko nkeneye umuntu ufasha imirimo ariko ntabwo ari nkaho nari nkeneye umuntu urya amasahani umuntu warurira abana ikirushe ntabwo ari nkaho nari nkeneye pe ariko mawujana utanyirukanye nakora neza akora neza se birenze ibyo wabwiye nakuraho nkajya ngenda niga ibyo mu mujyi basanga bakora nabo nkabimuha ese mbwira ubundi iwanyu bazi ko waje mu mujyi
cyangwa washitorotse cyangwa uri ba bandi bose bagenda cyangwa ubu ngubu wagira ngo ahubwo uturutse Burayi ntabwo uturutse hakurya y'imwobo. ntabwo babizi ariko gusa nyine vuba ngaha bazabimenya nzagenda mbibabwira gake gake mbabwire n'aho ndi. Okay nese Karinari reka nkubaze iki kintu witwaje niba ari cyogajuru niba ari sanduku niba ari iki kintu ubwa mbere nkibonye iki kintu ari nk'iki. Iki ngiki rero nakibonye mu nzira nanga kugisiga ndavuga tubwo ari mu mujyi wasanga bazi ibyo ari byo babisobanukiwe ariko byiza. bivuga ko wakibangata utanazi n'ibintu birimo. Nyine nakibonye kuko mu mujyi baba bazi ibintu byinshi nakibonye ndagitora nyine ndakizana kugira ngo murebe ko harimo nta n'ikintu kirimo cyabafasha nyine mukampakaza. yewe iki kintu nguhuye nacyo mu nzira ngo uragitora. Ndagitoye nyine ndakizana. Nta muntu ukwirukanka abonye ugitora. Oya ndakizanye mbana n'umuntu nkurikiye. Fungura turebe niba hari ibintu birimo. Nari nzi ko ugiturukanye iwanyu mwogo. Oya nyitoye mu nzira ndakizana ngo murebe nyine ikintu cyaba kirimo ko cyaba ari cyo byabafasha. Ndabona ko no kubifungura ibibazo. Noneho ko harimo ibintu byinshi ni ibiki? Ni ibiki kandi ari wowe ubizanye? Ibi wamenya ari ibikira? Nese wowe upfa guhura n'ibintu ugatoragura ubu ngibi ni ibiki koko? Uno tuntu ni twiza. Umva nkubwire kubera aka kabox uzanye akazi ndakaguhaye. Akazi rwose ndakaguhaye wowe ugenda ujye mu kazi aka ngako kansigira hano urumva. Ibi ngibi ndaza kumenya mu kanya ibyo ari byo. Maze ugenda ujya muri kiriya cyumba cyo hirya urumva. Igikoni kirahagana hejuru. Igikoni se ko numva utangiye kandi ukunda kurya. Numva ukunda kurya. Nshaka kumenya naho igikoni kiri. Igikoni se niko kazi kakuzanye wowe menya aho uri burare iby'igikoni uzabimba. Haba mbikwereka nzaba nkwereka igikoni. Ariko ndumva nshaka kurya. Wanga ushaka kurya? Ndikubona kino kintu wakishimiye. Ikintu nakishimiye se urabona iki ngiki ari umumaro urimo. Nta mumaro gifite burya. Cyangwa igiterure niba ubishaka akira igiterure gisubirana atira niba wumva ko hari umumaro urimo usubize n'ubundi wenda byananturikana wasanga ari n'ibintu ntabyo binica usubizanye. Ngaho noneho ndakigumanye ngaho genda ujya muri kiriya cyumba urumva nufungura urugi uhita ukata uhita ubona icyumba naho ngaho uzajya ariko uza kunyereka naho igikoni kiri. Uza kunyereka naho igikoni kiri ndashaka kuhamenya. Se nakira umunsi ntibibaho. Ariya ngo Karinanira mu mwogo. Siko numva akazi kambere ngo ni ukuntu ushobora kurya. Nzabona ibimutunga umuntu ukumbwira ngo mwereke ahantu hari igikoni. Ariko ntacyo. Anzaniye wenda wasanga ari n'imari wabone nagurwa dore ko utuntu two mu cyaro tuba tutanazi n'ibyo ari byo. Ndaza mbere niba hari umukira ngo ntareye imari. Kumuhaye akazi kubera imari azanye. Ndumva inaremereye wabone uko uremereye ariko harimo n'amafaranga. Reka njyane mu